Bifurize kugira ibihe byiza mwese mudukurikiye kuri Televiziyo Rwanda. Mbahaye ikaze ku makuru mu Kinyarwanda. Ndi Bonaventure Cyubahiro, ndi kumwe na Fideliza Imbuto. Amakuru yacu reka tuyahere ku bubanyi n'amahanga, aho u Rwanda na Mali basinyanye amasezerano agera kuri 19 agamije guteza imbere ubufatanye hagati y'ibihugu byombi. Ubwo basinyaga aya masezerano, mugenzi wacu Olive Ntete yari ariyo. Olive, basinye amasezerano agamije iki? Amasezerano yasinywe ari mu nzego zirimo umutekano, ubuzima, umuco, ubuhinzi, ubukerarugendo, ikoranabuhanga, ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, ubutabera, uburezi, ibijyanye no kubungabunga ibidukikije n'ibindi. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Mali, Abdoulaye Diop, avuga ko umubano w'ibihugu byombi ufite uruhare rukomeye mu kurwanya ibidindiza iterambere ry'ibi bihugu. Partageant l'ambition de parvenir à une Afrique en paix, stable. Ibihugu byombi bisangiye intego yo kubona Afurika ifite amahoro arambye, iteye imbere, yigenga kandi isugiye. Mali n'u Rwanda bifitanye umubano mwiza mu bya politike, nk'uko bigaragazwa n'ingendo zihoraho hagati y'ibihugu byombi ndetse n'abandi bo mu nzego zo hejuru. Ibi kandi bishimangirwa n'umurongo umwe w'ibitekerezo by'ibihugu byacu ku bijyanye n'ibibazo isi ihura nabyo. Dushimangira ibijyanye n'amahoro n'umutekano. Ibi birimo kurwanya iterabwoba n'ubutagondwa. Ikindi kandi harimo n'amavugurura y'imiyoborere y'isi. Ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano ashyiraho isoko rusange rya Afurika ndetse n'ibindi bitandukanye. Nizera ko binyuze mu bufatanye tuzagera aho dukomeze ubufatanye mu bindi byinshi hagati y'ibihugu byacu byombi. Nous parviendrons à augmenter le volume des échanges entre nos deux pays. Ministre Abdoulaye Diop kandi agaragaza ko uyu mubano uturuka mu buryo u Rwanda rwakomeje kugaragariza Mali ubufatanye mu gihe iki gihugu cyari mu bihe bigoye. Ashimangira ko kugira ngo Afurika igere ku iterambere ikeneye bisaba ubufatanye bw'ibihugu bigize uyu mugabane. Mais aussi de la solidarité agissante que le Rwanda a toujours apporté au Mali sur la scène africaine. Nanjye ubwanjye ndi umuhamya w'uburyo umubano ukomeje gukura hagati y'ibihugu byacu byombi, ariko kandi n'ubufatanye bukomeye u Rwanda rwagiye rugaragariza Mali, haba ku mugabane wa Afurika, ku rwego mpuzamahanga, haba mu kanama ka Loni gashinzwe umutekano ku isi ndetse n'ak'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, kimwe no ku ruhando mpuzamahanga. By'umwihariko turashimira Perezida wa Repubulika Paul Kagame uburyo yitwaye neza ndetse agatanga inama kuri Mali mu gihe cy'inzibacyuho ku bibazo bya politiki yagiye ihura nabyo. U Rwanda rwagiye rugaragaza gushyira mu gaciro n'ubwenge mu guhamagarira abafatanyabikorwa ba Mali kureba uburyo hakemurwa ibibazo bitandukanye Mali ihura nabyo. Ikibabaje ni uko benshi mu bavandimwe bacu bo muri Afurika batarasobanukirwa ko amateka yacu afitanye isano kandi ko nta gihugu na kimwe kizava muri iki kibazo kidafatanije n'ibindi bihugu byo kuri uyu mugabane. Les avancées d'aujourd'hui peuvent constituer des reculs de demain, donc il est important que nous puissions renforcer la solidarité entre nos pays. Ministre w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda, Dr. Vincent Biruta, yagaragaje ko gufatanya kw'ibihugu byombi bishimangira iterambere ryabyo. Le Rwanda et le Mali entretiennent d'excellentes relations diplomatiques. U Rwanda na Mali bisanga mu mubano mwiza mu bya diplomasi, kandi twishimiye kubona uburyo ibi byagiye bizana iterambere mu nzego zitandukanye muri iyi myaka yose ishize. Muri ibi twavuga nk'uburyo Mali yafunguye ambasade yayo hano mu Rwanda mu 2017 ndetse n'amasezerano yasinywe muri Nzeri 2023. Ibi bikaba byarashimangiye ubufatanye bw'ibihugu byombi. Ibi kandi bigaragaza ubushake bwo kubaka ubufatanye bukomeye kandi bufitiye inyungu impande zombi. U Rwanda na Mali bihuriye ku ngingo nyinshi zitandukanye. Izi zirimo kuba ibihugu byombi byifuza gutera imbere mu by'ubukungu ndetse no kuba ibi byagira uruhare mu iterambere n'ubufatanye bw'umugabane wacu wose wa Afurika. Duhujwe kandi no kugira intego yo kugera ku iterambere ridaheza, rirambye ndetse rihuriweho ry'ibihugu byombi. Collaboratif basé sur le respect mutuel et l'entraide. Mu mwaka ushize wa 2023, u Rwanda na Mali byasinye andi masezerano atatu mu nzego zirimo ubwikorezi bwo mu kirere, amasezerano ashyiraho komisiyo ihuriyeho ibihugu byombi n'ayemeza iby'ubufatanye. Ni ku nshuro ya mbere iyi komisiyo ihuriweho iteranye. Ntete Olive, i Kigali.
Turakomeza amakuru yacu tujya Nyanza, aha abakorera mu gakiriro ka Nyanza cyane cyane abakora ububaji bavuga ko bafite ikibazo cyo kubona isoko ku buryo ibyo bakoze batabona ababibagurira. Mugenzi wacu Kalisa Evariste yagiyeyo. Kalisa, byari byifashe bite? Iki kibazo cy'abagaragaza ko batabona akazi kubera ko batabasha kubona amasoko y'ibikoresho binyuranye bakora gifitwa n'abakora umwuga w'ububaji. Kuvuga ngo nemba hari haruguru hari abantu bafite amadepo y'imbaho, ka kazi yo kaje abo bantu nibo bahita bagafata. Nta muntu wahangaho ugiye gufata akazi kabyibushye. Twebwe ni ugukorera abaturage utuntu tuje gutya bikarangira nyine. Ubwo urumva umuturage atakoresheje twe ntitwabona akazi. Imbogamizi duhura nazo ushobora kubona ukabona nk'akazi karabura wenda umuntu umwe cyangwa babiri bita ba rwiyemezamirimo ejo rero ba rubanda rero tugasanga nta kintu tubona. Ku rundi ruhande ariko hari bagenzi babo bagira inama abakora ku giti cyabo kwinjira mu makoperative kuko ngo iyo abantu bahuje imbaraga hari ibyo babasha kugeraho. Kugira ngo nta muntu wigira koperative abantu iyo bashyize hamwe imbaraga bakora ibintu bikagenda neza, cyane ko baba bafite n'uburyo bavugirwa n'ubuyobozi bw'iyo koperative. Aho ijwi ry'umuntu umwe rigera ntabwo ari nk'ibya benshi bigera. Iki kibazo cyo kutabona akazi gahagije hari n'abagihuza no ku bwitabire bw'abakorera muri aka gakiriro bukiri hasi. Umuyobozi w'akarere ka Nyanza Ntazinda Erasme avuga ko nabo babonye ko umubare w'abakorera muri aka gakiriro ukiri hasi, inama njyanama y'akarere ifata umwanzuro wo kugabanya ibiciro. Cyane cyane inyubako ya etaje ntarabonamo abantu benshi, ariko ntabwo duhagaze twahagaritse, ahubwo turacyashakisha abandi bajya gukora, kuko ahanini bagaragazaga ko ari ibiciro biri hejuru, tugerageza kubimanura. Ubwo rero nyuma y'uko inama njyanama imanuye, dutegereje ko abantu babijyamo, kuko aho gusanga abantu bari bafite ubundi bukode bagategereza ko burangira. Imibare itangwa n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza igaragaza ko aka gakiriro ka Nyanza kugeza ubu gakorerwamo ku gipimo cya 73%, ariko iyi ni impuzandengo y'abakorera muri aka gakiriro kose, kuko inyubako y'ubucuruzi ikorerwamo ibikorwa binyuranye yikorerwamo ku gipimo kiri hasi. Kalisa Evariste mu karere ka Nyanza. Urakoze cyane Kalisa Evariste. Naho mu murenge wa Nduba, barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, barasaba ko hagira igikorwa hagakorwa bakareba ko muri icyo cyobo cya Rwabayanga gicukurwamo amabuye y'agaciro hataba harimo imibiri y'ababo, kuko hari amakuru bafite ko aho hantu hari imibiri y'abantu bishwe bakajugunywamo. Inkuru irambuye turagezwaho n'umugenzi wacu Jean Paul Turatsinze. Icyobo kimaze igihe kirekire cyane kiri mu ntuza ahano cyacukuwe ku rw'abakoroni. Nicyo bivugwa ko gifite ubujyakuzimu bwa metero 60, cyinjiraga ahacukurwa amabuye y'agaciro mu bihe bya mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Kiri mu kagari ka Muremure, umudugudu wa Gatoto, mu murenge wa Nduba, ni mu karere ka Gasabo. Nicyobo kizwi nka Rwabayanga. Kuri ubu cyashyizweho ibiti mu rwego rwo kurinda ko cyateza impanuka ndetse no korohereza abashaka kuhibukira kugihagarara iruhande. Abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bemeza ko ari Abatutsi bicwaga muri Jenoside bakajugunywamo, ariko bikaba byaragoranye ko bakurwamo. Wanjye ni umwe kuko ngo niho bamujyanye agasenga yumva bari we, kubera rero interahamwe zagiraga nabi babanza bica umwana bamunagamo bamukurikizaho nabo. Abantu baza Bushano, abantu baza Musaba, uwatiribukaga wese uwo bakamwicira nko mu nzira yagendaga niho barohaga, niho barohaga Imana babakuramo bakabajyana aho abandi bari za Ruhaga, za Kabuye n'ahandi z'umuco zimeze neza. Biradukomeretsa kubera ko twebwe uburyo bwo kugira ngo wenda twe gukomereka ni uko tuba tuzi aho umuntu wacu ashyinguye, kandi ashyinguye ku buryo wabona bushimishije, nubwo wenda utaba atari ukumuzura, ariko tuba twifuza yuko yajya ahantu hatavirwa hatanyagirwa, ahantu hafite isuku kandi hafite n'umutekano, ku buryo wa mubiri wiwe tuba twizeye ko uri ahantu harinzwe, ku buryo nta muntu ushobora kuza ngo apfe kugira gute kuvanamo ngo ajugunye ku gasozi usange bandagaye hirya no hino, kandi ari imibiri igomba kugira gute kubungabungwa, twumva byagombye kugira gute kuba bishobotse ko bavanwamo bakajya mu nzibutso dufite muri kino gihugu cyacu. Umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo Umwari Pauline asobanura ko gutinda gushakisha imibiri muri iki cyobo byatewe n'uko habanje gukorwa inyigo no kureba ko imirimo izakorwa.
perezida w'umuryango uharanira inyungu z'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu karere ka Gasabo Kabagambire Théogène yemeza ko bari bumvikanye n'inzego zinyuranye ko imirimo yo gushakisha imibiri yari kuba yaratangiye mu ntangiriro z'uyu mwaka cyakora ngo bakomwe mu nkokora n'ikibazo cy'imvura gusa yizeza ko muri iki gihe cy'impeshyi imirimo izatangira twakoze inama tuyikorana n'umujyi wa Kigali n'akarere ka Gasabo urwego bwite rwa leta ndetse na Minubumwe twemeje yuko tuzacukura kugira ngo tuvanemo iyo mibiri irimo uku kwitegura kwibuka ku nshuro ya 30 kwibuka jenoside yakorewe abatutsi twari twakoze inama nuko twatangira igikorwa ariko tuza kugira imbogamizi y'ibihe by'imvura dutinya gutangira igikorwa kubera ko twahura n'ikibazo cy'umuvu cyangwa amazi menshi yaza akiroha muri wa mwobo cyangwa turimo gucukura bikaba nabi cyane imashini ntizibashe kuhagera bitewe nuko haracuramye cyane urebe bw'imvura itangiye gushira tugiye kuvugana n'ubuyobozi dutangira igikorwa mu gihe hashize imyaka 30 jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ihagaritswe hirya no hino hari imibiri itarashyingurwa ku buryo hari niboneka kubera imirimo yo kubaka ibikorwa remezo abarokotse jenoside bagaragaza ko hari bamwe mu baturage bafite amakuru yahari imibiri binangiye gutanga amakuru harimo n'abagize uruhare mu kubica Jean Paul Turatsinze umujyi wa Kigali Kareka Gakenke tugiye kureba umusozi wa Kabuye n'umusozi umbatiye amateka anyuranye hakaba hacukurwamo n'umunyu udapfa kuboneka ahariho hose ariko se uyu musozi ufite ibindi bihe katubaze mugenzi wacu Robert Byiringiro Iyo ugeze muri santire y'ubucuruzi ya Gakenye ahazwi nko kuri Tantumo ku muhanda Musanze Gakenye ukati buryo mu muhanda w'itaka werekeza mu gace gaherereyemo umusozi wa Kabuye gusa mu nzira zerekeza yo mbere yuko tuhagira ugenda uvumbura andi mateka nkaho dusanze icyapa cyanditseho ibuye rya bageke mubaza amateka yaryo barimo na mboneyeho Pascal w'imyaka 57 byari ryoherejwe n'abashi cyari rivuye ibushi ibushi muri Congo riza hejuru ry'ikaraga noneho ruganzu ari gutambagira igihugu nk'umwami iryo buye rero niba bari baryohereje ngo ryice abantu uko byari buri buze kugenda kandi abenshi byari ryanabamaze noneho ruganzu ari kubita inkoni ararimanura dukomeje urugendo mu modoka duhinguka ku musozi wa Kabuye kuri uyu musozi hari santire yitiriwe umujyi wa Dubai inkota zimbere zikimara kubohoza igihugu aravuga ati ahantu kamitire Dubai ariko kuna hitire Dubai ntago mbizi ukuntu byaturutse yageze hano rero aravuga ati ni Dubai mbere ho hitwaga kukajwe cyakora aha Dubai abaturage batubwiye ko hariho urugendo rw'imodoka rurangiriye bityo urugendo rusigaye rw'ibirometero 10 ari urw'amaguru kugira ngo tugere ku musozi wa Kabuye uri ku butumburuke bwa metero zisaga 2000 ibyo kwishimira nuko mu nzira zerekezayo hari n'ibyapa biyobora birimo n'ahitwa ku mushubi bigira inka karori w'imyaka 87 azibyaha mushubi aha hantu hari hatuye abantu nyera mbese nk'uko hatuye noneho bagezaho inzarira bamara ibamaze noneho ibyatsi biramera noneho baje kuhahinga basanga imishubi yarameze bahita ku mushubi kuva ha mushubi werekeza ku gasongero k'umusozi wa Kabuye na amasaha ari hagati ya 3-4 byadusabye gukikira ahitwa ku kamirindi hahanamye cyane ubundi tugenda dukambakamba n'amaboko kugira ngo tugereyo umusaza bari twikira Ephraim w'imyaka igera ku 104 inanimiye Jean Pomuseni w'imyaka 71 bavuga ko mu 1991 uyu musozi wa Kabuye aribwo watangiye guturwaho cyane ubwo hagiraga umwami Gihanga wa mbere Ngoma Ijana hamwe na Nyirarucyaba umukobwa we izina Kabuye zatuze ku Gihanga umuzuru umaze kubaho noneho ahaza kuba umwuzure ucibikwangu maze gucibikwangu noneho uzugerura imisozi imisozi noneho Gihanga akimara kuhagera umusozi ahisa wita Kabuye hejuru ku musozi wa Kabuye hateye ishyamba ry'ibiti n'urusu na pinusi n'ibindi binyuranye
uba witegeye neza uturere tugize intara amajyaruguru umujyi wa Kigali na karere ka Rubavu. Angaha ni mu buvumo n'ubuvumo bunini ubuvumo buri munsi y'urutare ruherere hano ku musozi wa Kabuye. Ahangaha muri ubuvumo ni hamwe mu hafite amateka yihariye kuri uyu musozi wa Kabuye, kuko ariho umwami Gihanga yabaga. Harimo ibyiciro bitandukanye aho yararaga, aho yakiriraga abashyitsi, ariko noneho hano ni hamwe muho abaturage bavuga ko hacukurwagamo umunyu. Ahangaha habagamo umunyu bari wawubonye. Noneho uretse ko nibagiye izina ry'uwo mugore baje bafatamo umunyu baragenda barateka. Batetse haza kuza umuntu umwe w'umugore uretse ko nibagiye izina rye, araza afata umunyu aragenda arateka. Amaze guteka ubugome bw'abantu ati batangiye kugurisha awushira inyuma yishiga. Awushize inyuma yishiga wa munyu urayonga. Bagarutsemo hano basanga aho wa munyu bari kuza bakawuhongora, basanga habaye urutare. Kuri uyu musozi wa Kabuye hari kandi amariba ya Gihanga na Nyirarucyaba. Ni amariba afite ubujyakuzimu bwa metero zisaga eshatu kandi najya kama zigashoka mu iriba rya Gihanga. Uri kumva ariya mariba nicyo yanakoraga, kandi nayo mazi yanyobwaga kubi. Nubwo tubivuga kuriya harimo n'umunyu. Kuri ubu umusozi wa Kabuye ukorerwamo ubukerarugendo bushingiye ku mateka n'umurage ndangamuco by'Abanyarwanda. Hari urubyiruko rurenga 30 rwabonye akazi muri uyu mushinga wa Beyond Gorillas Experience. Hari 10 muri bo n'abakora kwezi ku kwezi, mu gihe abandi 20 ari abanyabiraka bo twita abaporte. Mu nkengero z'umusozi wa Kabuye hakikijwe n'ingo z'abaturage bo mu mirenge ya Kabuye, Karambo, Gashenyi na Nemba. Bamaze kugezwaho ibikorwa remezo birimo amazi meza, amashanyarazi, imihanda ndetse n'umunara w'itumanaho. Hakorerwa kandi n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ya Gasegereti. Ni iterambere ryiza, mwaduhaye amashanyarazi, ntiduhumburire ubu turi gucana. Gusa hari ikibazo dufite, turi imihanda mwayihabegere mwayigejeje muri Kawemeka. Hameze neza, ubu turi mu iterambere rwose, nta kibazo. Umusozi wa Kabuye uri ku butumburuke bwa metero 2,700. Ni umusozi wa gatatu muremure mu Rwanda, nyuma y'umusozi wa Bigugu wo muri Nyungwe n'uwa Muhundwe wo muri Rubavu. Mwari muri kumwe na Robert Byiringiro. Dukomeza rero kureba ibigendanye natumenye igihugu, ariko tunareba n'iterambere ry'imijyi. Reka tujye mu karere ka Karongi. Abaturage bo muri aka karere ka Karongi bavuga ko bishimiraho umujyi wabo uri kugana mu bigendanye n'iterambere bitandukanye n'uko mbere byaremeze. Mugenzi wacu Afrodis Muhire arakomeza. Karongi, umujyi bamwe mu bagenze cyane Uburayi bemeza ko umeze neza nk'agace kitwa Côte d'Azur ko mu Bufaransa, kubera ukuntu hose uteretse ku nkombe z'amazi y'ikiyaga cya Kivu ndetse n'imisozi myinshi urimo, bigatuma ijisho riwureba ridahaga. Nyamara abawuzi neza kuva kera bemeza ko mbere y'uko u Rwanda rwibohora, dore ubu imyaka ibaye 30, ngo wari ugizwe n'ibihuru gusa mu nguni zose zawo. Ibihuru gusa se? Hari umwanda, hari imihanda y'ibitaka, hari abaturage bake, hari amazu ya nyakatsi. Ewe, kibuye yasaga naho itariyo. Munyemerere mbamenyeshe ko umujyi wa Karongi kugeza ubu ubarizwa mu murenge umwe gusa ari wo wabwishyura, nabwo kandi igice gitoya cyawo ni muto mu bunini, ariko si muto mu bikorwa by'iterambere. Uko ungana uko urimo amahoteli 18, hakaba n'andi 3 ngo yenda gutangira imirimo. Janvier Ntwari uyobora hoteli Betani yakaba na perezida w'abanyamahoteli muri Karongi atangaza ko iterambere ry'amahoteli muri uyu mujyi barikesha imiyoborere myiza u Rwanda rwimakaje. Hari amahoteli menshi yazamutse kandi meza, aho Karongi itari ifite iyari nkuru yari ifite inyenyeri ebyiri, ariko tugeze kuri 5. Leta iradufasha mu buryo bwose bushoboka, ikundisha amahanga u Rwanda, ari naho abashyitsi benshi baza badusanga. Muri iki gihe abantu bari muri hospitality dusigaye tuvuga ko basigaye bakunda gukirigita ku mafaranga cyane bitewe n'ubwiza bw'igihugu cyacu. No kandi ubatsemo inganda 3 za rutura zirimo rumwe rubyaza amashanyarazi gazi yo mu Kivu, urundi ruzabyaza iyo gaze yo gutekesha mu ngo ruri kubakwa, hanyuma hakaba n'uruganda rumwe rukumbi mu Rwanda rukora amato. Ubu rurenda kurangiza gukora ubwato bwa rutura buzakora ubwikorezi mu Kivu. Izi nganda zose haruherutse kunyongorera ko zibumbatiye ishoramari rya miliyari zirenga 800 z'amafaranga y'u Rwanda.
naho ubundi urugendo rwo kwiyubaka k'umujyi wa Karongi muri imyaka 30 ishize abashoramari mu ngereza zitandukanye bararurata baramwuga gutwemereza abacyarugendo mu cyaga cya Kivu baraboneka cyakora nk'ingendo gihe hagatesha 2 ku munsi batembeje mu bigo bitandukanye byose urwo rugendo rwose isaha bari 2020 turanashimira leta kuba yarakoze gufatanya bikorwa n'amakipe akomeye ku isi nka Bayern Munich na Paris Saint-Germain na Arsenal yo kwamamaza Visit Rwanda ko harimo benshi dutwara batubwira ko bamenye u Rwanda kubera biriya bafatanya bikorwa bya Visit Rwanda mbaye nk'urugero nubwo izo nama zaba zibe mu mujyi wa Kigali gusa ariko bagira umwanya wo gutembera turabakira rero turi umujyi wa Karongi uri kwiyubakanwa mu cyarugendo bakawuyoboka baturutse imihanda yose y'isi mu gihe u Rwanda rukataje mu iterambere hari ibyo abaturage b'i Karongi babona udafite bagasaba leta ko yakongeramo ingufu kugira ngo uyu mujyi urusheho kugira isura nziza nk'uko biri gukorwa mu yindi mijyi yunganira Kigali ipeti uyu mujyi nawo umaranye iminsi ubu ngubu umujyi wacu uracyakeneye imihanda ijya mu makaritsiye itunganye umujyi wacu uracyakeneye nanone kuvugurura imyubakire kubera ko hari naho ibishushanyo mbonera rimwe na rimwe biba bigaragaza ko bagomba kubaka ku bundi buryo hari cyari kandi nanone isuku igomba kwitabwaho cyane umuyobozi wungirije mu karere ka Karongi ushinzwe iterambere ry'ubukungu bwana Niragire Tofile aherutse gutangaza ko hari ibiri gukorwa mu kureba uko uyu mujyi wahindura isura navuga rero ko faze turiho ari yo gukora inyigo hari nk'imishinga yatangiye kuza kwidentifya kugira ngo itangire akorwe inyigo nyuma yayo bazabona batanga amafaranga natwe tubashe kubona amahirwe nk'ayabandi babonye kugira ngo abaturage bacu babyumve ko kuba batabona ibikorwa remezo biri nko mu byindi mijyi yunganira Kigali ntabwo ari uburangare bw'ubuyobozi bw'akarere ni igihe cyari kitaragera Afrodis Muhire televiziyo y'u Rwanda mu mujyi wa Karongi nakoze cyane Afrodis Muhire naho abakoresha umuhanda kidaho Nyagahinga Gahunga mu karere ka Burera baravuga ku ikorwa ryawo ari igisubizo ku buhahirane bw'abagoraga kubera ko wari mubi ugeranyije nuko ubu umeze mugenzi wacu Imana Emmanuel ari kumwe na Farajinit mugenzi wacu Imana Emmanuel mu karere ka Musanze yadukoreye inkuru ikurikira imirimo yo gutunganya uyu muhanda irarimbanije nuko yisubukura kuko yari imaze igihe yarahagaze ni umuhanda wishimiwe cyane n'abaturage kuko urimo koroshya ubuhahirane nk'agace gakunze kweramo ibirayi bikagorana kugeza uwo musaruro ku isoko uyu muhanda batari ba ukora twe twapakiraga na magare twanyuraga mu turu gusunika ariko bizisaha kuba babikoze dode tukozikira katugiye mu Nyagahinga turi kugendaho no mu gasozi turi kuhurira bitewe n'uko umuhanda bawukoze bundi twabaga turi gusunika ubukiba mutunyuze hera mu kidaho turi gusunika mpaka Nyagahinga tutanagiyeho no kumanuka bumwe twavagaho twe kubera ari amagare bitewe n'ibisiriko byabaga birimo n'amabuye ashinyitse kuko rwari rwarashaje turi gushima rero ko badufashije kabari gukora neza uyu muhanda noneho mbere yaho waruyibisiriko ariko ubu ngubu uri kubona ko umuntu ari kwazamuka kandi umuntu agendaga ari gusunika nshimiye umuhanda ko bagwaguye bakaba barakuyemo n'ibizibaziba mbese ku buryo igare ryajaga ninjoro rikagwa mu kiziba rikaba ryatura umuntu hasi ariko ubu ngubu rishobora kuzajya afatiyeho zagira iki giteganya ku rundi ruhande abaturage babonye akazi muri iyi mirimo baravuga ko amafaranga bahembwa abafasha kwiteza imbere byaramfashije cyane nari mfite ahantu naguraga igisinde ubwo nari nabuze amafaranga yo kwasokera igihe cyo kuduhemba kiba kirageze kiduhembye mbona yo gusoka ubwo nari n'uwo murimo nagiye kuwusubiramo ikindi ejo bundi nari mfite umwana yavunitse ubwo ngubwo biramfasha amabampemba n'ubundi ndaje mu bujyana mu bitaro ni ibintu biratereriye nta n'ikibazo kandi ubuzima buno burakomeje nkigera ngo n'uko no muhanda byaranejeje kuko nje mu kubona ibyo kurya byarangoraga ubwo namaje kugera hano bitabana batatu mbasha kubona ibyo kubagaburira ubuno kwishyura n'amafaranga badusabye yo kwishyura mbasha kuyabona kandi bakatwishyura n'igihe umuyobozi w'akarere ka Burera Mukamana Soline yizeza abaturage ko uyu muhanda uzarangira vuba cyo nuko umuhanda ugomba kurangira vuba ngira ngo mwari mwanabonye yuko hari imirimo yari yahagaze yarongera irubura wari wahagaze nyine kubera ibibazo byari byajemo ariko turongera dusinyana amakontrari igihe kontrari irangira kandi umuhanda utararangira turongera tuvugurura andi masezerano yo kugira ngo bakomeze nyine bubake imirimo yo gutunganya umuhanda wa Kidaho Nyagahinga Gahunga ureshya n'ibirometero 15
biteganijwe ko izarangira itwaye miliyari zisaga ebyiri z'amafaranga y'u Rwanda. Ubu imirimo ngo igeze hafi kuri 80%, bikaba biteganijwe ko izarangirana na Kanama uyu mwaka wa 2024. Uwimana Emmanuel mu karere ka Burera. Kerekeze mu karere ka Rwamagana rero muri gahunda ya RB hafi yawaho mugenzi wacu John Patrick yasuye icyanya cy'inganda ha i Rwamagana. John Patrick, wasanze bimeze bite? Hari inganda zamaze kugeramo? Waduhishije yabyo. Arabie hafi yawe mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Murire, ubu niho turi mu ruganda rukora ibiryo by'amatungo by'ubwoko butandukanye. Ni uruganda ubona ko ari runini, rukora toni 120 ibiryo wahangaha bikajya mu bice bitandukanye by'igihugu. Icyo dushaka kureba muri aka kanya ni ukureba ngo izi nganda ziri ahangaha muri iki cyanya cyahariwe inganda mu karere ka Rwamagana zimariye iki abazikoramo. Reka tuganire na bamwe mu bakora muri izi nganda. Mwakwigira hino mwiro neza ndiwe mwatanye mukwibwira nitwanyira na Andre Este. Abamaze mu imyaka 3 hano iki ruganda rumariye mfasha kwizigama uburyo mu minsi iri imbere nteganya gushinga aka business kandi kamfasha no mu buzima busanzwe nkabona icyo nshaka ndasabye. Urakoze cyane. Hari na mugenzi wawe w'umusore ariko wambwiye ko ari umugabo. Mwiro neza. Mwiro mwebwe mwito bandi niko kubwa Imana Bawaze. Uruganda cyo rumariye nuko narwinjiyemo maze mu imyaka 6 nkoramo. Uruganda cyo rumariye runongiye umuryango kwizigama nizigama buri kwezi 40,000 za buri kwezi. Ubu muryango ubayeho neza. Ikindi cya kabiri ni uko nabashije kwizigama nkagura akabanza ka 3-5. Ikindi cya gatatu ni uko tubaye mu buzima bwiza, umugabo wanjye urya kabiri ku munsi. Urya kabiri ku munsi? Yego. Ubundi ntabwo byashobokaga? Ntabwo byashobokaga. Nikuye mu bukene cyane kubera kampani nkore. Urakoze cyane. Bowazi ati ubu ngubu ndya kabiri ku munsi kandi arimo kugera no kuri byinshi. Muri rusange rero ahangaha muri aka gace kahariwe inganda, ahangaha i Rwamagana mu murenge wa Mwurire hari inganda 28, ariko haracyari n'indi myanya ku buryo n'izindi nganda za kwifuza kuza gushora imari ahangaha mu karere ka Rwamagana zahabwa ikazi. Murakoze cyane. Twerekeze i Musanze muri gahunda rero aka karere kihaye yo kurandura imirire mibi. Hari ibimaze gukorwa, hari iminsi 12 bari bihaye kugira ngo babe hari aho bageze. Se bageze ku ki? Mugenzi wacu Barushimana arakomeza. Mu muryango wa Kalisa Emmanuel berereye mu mudugudu wa Bwuzure mu kagari ka Cyabararika niho hashyizwe igikoni cy'umurenge wa Muhoza. Hahurira abana 16 bafite ikibazo cy'imirire mibi. Bamwe mu babyeyi babo bana barishimira ko bamaze kuva mu mirire mibi ikabije igaragazwa n'ikimenyetso gitukura. Mubyaye umwana ajya mu mirire mibi, ariko ndashima Leta y'Ubumwe y'u Rwanda kuko yamfashije umwana wanjye akazamuka neza. Yari ari mu mutuku ariko ubu ngubu ageze umuhondo. Ndashimira Leta y'u Rwanda, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda kuko ibintu yadufashe cyane, turabyishimiye cyane. Iyi hari impinduka ahindutse kuko ndi kubona abana bari kuzamuka kandi bakazahuka, kandi nkabona n'uburyo n'ibiro bari gupima nkabona ni byiza, n'uburyo bari kutwigishamo uko duteka nkabona ni byiza. Ubwo ndi kubona abana bari kwiyongera n'ibiro. Nago imboga twazihaga agaciro, kandi nasanze mu bizamura umwana imboga zirimo ibirayi ukabivangana n'agatoki ugashyiramo imboga ugashyiramo inyanya ugashyiramo indagara warangiza ugafata n'igikoma ugashyiramo amata, byakuye wa mwana wanjye mu muhondo. Yari ari mu mutuku ariko ubu ngubu ageze mu muhondo. Muri iki gikoni abajyanama b'ubuzima nibo bari gukurikirana abana kandi bakigisha n'ababyeyi uburyo bwo gutegura indyo yuzuye. Abagaragaza ko ari umusaruro umaze kuboneka. Mu minsi 8 ishize hatangijwe gahunda idasanzwe yo kuvana abana mu mirire mibi. Turi kubigisha bakaza bakaba aribo babiteka, tukabitegura bahari, tukababwira uko bagenda babihaha nuko babiteka. Imyumvire yabo aho bamariye kugera muri iki gikoni cy'umudugudu muri iyi minsi 12 twateguye, ndabona hari impinduka igenda ihinduka. Hari abaje bari mu mutuku, harimo abana babiri bari mu mutuku, ariko uyu munsi wa none bamaje kugera mu muhondo. Icyo ni kigaragaza ko hari impinduka ziri kuza. Nanoneho n'abandi bari mu muhondo uyu munsi bamwe batangiye kugera mu cyatsi, kuko turaza tukabapima, tukamara kubapima tukareba uburyo bari kugenda barazamuka.
ni mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Musanze n'abafatanye ibikorwa batandukanye barimo gukora ubukangurambaga budasanzwe bw'ibyumweru bibiri kugira ngo bashobore gukemura ikibazo cy'abana barenga 300 babaruwe muri aka karere bari mu mirire mibi n'igwingira. Muri iki gikorwa hari gukoreshwa ibikoni 16 biri mu mirenge yose y'aka karere. Mbarushimana Pio i Musanze. Urakoze cyane Mbarushimana Pio. Reka tubane na hariro dusoreza amakuru yacu tuze kongera guhura ku isaha saa 2 n'ubundi turi buze kuba turi kumwe na Fidelize Imbuto, ubwo ntimuze kujya kure.